inkuru wenda zateje ikibazo nakoze harimo inkuru ya Papa de Ben ndetse n'inkuru ya Yago ni wamushyize hanze nizo nkuru nziza zateye Yarabwiyengo Azangonga ngatwara ho niba ngazangonga Azangonga ngazabavuye ngo kuzana amabuye de Ben ashobora kuba afite umuntu umwambika utabyitaho cyangwa cyo ugasanga Pamela hamwe sherifatiriye kandi Pamela waba yiyambariye neza tubwisanyije ukuri ni mugoro abantu bari bambaye nayo mu gitaramo ni The Ben na Bruce. Hey guys, mumeze gute? Mwiriwe neza? Muraho neza? Natwe tumeze neza. Tumeze neza? Meze neza cyane. Meze neza. Urahaze? No ndahaze. Jerahere. So twagarutse twari tubakomboye cyane mu stories. Ikaze n'ukuri mu kiganiro turabana buri munsi kandi turiza ko ibiganiro byacu mu bikunda. Uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa wacu. Ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane. Bikaribu. Yego. Mwanyimye umupira. Yo, muri mideni. Na umupira wanyu nawashize si mu kwezi musabye. Shakwezi ubona yarangu nawe Big Man uravanga utahanye. Urakoze. Rero turi kumwe na Big Man tutagiye kure muramuza benshi sigomba ko tuvuga nk'ibintu byinshi ariko hari nk'abantu baba bamubonye bwa mbere sha nibaza ariko nuko ntawe barahari oya abo mu story yego kuko twikunda gukurikirwa n'abakecuru n'abasaza n'abana oya hari n'urubyiruko rudukurikirana no kabiri urubyiruko rwo ruramuzi yego wenda harimo nk'umuntu ushobora kuba mbonye bwa mbere yitwa Big Man cyangwa kubonanye n'abakobwa yego byana mbangamiye nyine ko abakobwa twamubanga ahubwo abandi baba bishimye bumva bameze neza nakuze ntinya abakobwa kugeza n'ubu Big Man aratubeshye none Big Man karame abantu batakuzi abantu batazi ngo Big Man ni muntu cyane n'abantu bakuzi mu bintu byawe ariko utarigeze wenda ujya umeze gute usanzwe ukora iki okay nitwa Big Man niyo mazina abantu benshi banzeho nkora kuri YouTube channel yitwa JB Rwanda maze igihe umusore sasibyo neza imyaka ingahe ni myinshi ngoma nk'ijana nka 60 udatuma abakobwa baziranye bamutinye ariko ntago ndi muto ndimo kwenda kujya muri 30 urayirengeje ahubwo urabeshye wapi ntabwo ndayirengeje ahubwo ndashaje bigaragara nkaho nshaje kubera wenda umuntu kubaho nabi ariko ese ntabwo ubizi ujya no kubeshya iyo umuntu ngo yariye nabi akarya amateke gutyo none se ntabwo urabona umuntu akakubwira imyaka yo kwikanga ukajya kumva umuntu arakubwiye ngo njye mfite 40 ubona yari afite nka 28 yego ufite 60 yakubwira wenda watigereranya ukahita umubwira nka 40 cyangwa 30 n'ingahe bibaho pe hari n'umumama nzi mva wicyukisha ujye ukunda gukorana na Saba yitwa Diane afite imisatsi ikaranze uriya mama shani mwiza ajya avuga ngo niba afite imyaka ngo 60 ngo mana yesu we menye ntabwo ngize imyaka yanjye byagufingayo yarayibagiwe fingayo 16 okay uranda 18 kandi abana kuri YouTube ntabwo bemewe umbasohoka murakoze ngiye gukorana ikiganiro na Big Man twagiye Diane we n'umwana nazajya avugana tuzajya tumutuma ikintu yewe abana bagatoya na fanta ariko ni karibu n'ukuri twishimiye kwakira cyacu turishimye nuko ntabwo nemerutse kunywa amazi nemerutse kurya neza mwangaburiye twamugaburiye umvungo nitwe turi gutuma ayo boga oyabitse Big Man urabona wagiye ubona ibiganiro byacu wenda aradukurikiranye no mu bantu badusapotinga turabigushimiye imbere y'abantu benshi hari ikintu kimwe wenda waba warabonye nyine mu kiganiro cyacu dukora kumva wabaye interested nacyo
ibiganiro by'ino minsi wenda ahantu mutandukaniye naho kandi nabyo ni byiza harimo gutwika cyane sibyo harimo wenda ibishego bitangiye kugabanyuka ariko ndashimire reka mbanze nyishimire mbere wasangaga nk'abakobwa nkamwe bazanye undi mukobwa ngewe ngo mufite ikibuno kinini ngewe ngo nakora ibi ngo nagira ibi ntago ari byo mwinjiye muri za story zafasha abantu za story zafasha umukobwa nubwo twese tozwa na views buri wese iri hasi turababara mana byagenze gute ariko babantu 200 hari igihe bazabicaye akahita abwira ati ahantu nabonye abakobwa baganira neza bakaba 400 600 igihumbi kivuga cyangwa n'ibihumbi 100 bikoze icyo kintu nagikunze cyane warakoze no kuri cyane ni game Imana mbona ibinakora nubwo twese turaba YouTube kumva ariko ibyiwe umva ari urundi rwego abavugisha kuri cyane ngavugisha ngo yinjirira n'abantu cyane so rero mba mfite amatsiko ku bintu bijyanye n'akazi kiwe kumva akure hari nk'amakuru nyine tuba tutazi nko kuba star kumva tukayamenya buriya si buri nko gutwika ngo wenda ubihimbye uri kumva cyangwa ubuzanye nyine nk'agashya nyine yego ibyo uvuga ndabyumva cyane mu Rwanda mbere nta ribu yahabaga wasangaga umuntu wese akora ikosa ntihagire umuntu umukurikirana kujya gukorega kuri polisi icyo gihe bahitaga bajya kuri polisi sibyo ariko ubu ngubu hari ribu biragoye ko wabeshyera umuntu ngo ntajye kukurega kandi ikindi nyine ari inkuru byo warubuze byo kuvugisha kuri ari inkuru reba ukabona ni inkuru nzima ikakugeraho ukaba ufite ibizibiti byose ko buri mbere ko ntangaza inkuru bafite backup nimpamagarwa cyangwa se umuntu akahita avuga ngo watangaje inkuru itariyo nahita nzana bya bizibiti ngo nenda nanze kubishyira hanze dore ngibi none nabyo mbibahe mubone ko yankuru neza ari so ntago nabeshya ntago jya mbeshya ni inkuru nyinshi burarije nyimara na nk'ukwezi noneho uburyo nyibonamo nk'ubwo ari gihe twaba twicaye hano ukabona nk'umuntu aramamagaye nambwira ati wabimenye gutya ko Diane like when boyfriend baraye barwanye ari inkuru namenye ndayihorera nuza ngo Keza Taliska arwana na the trainer bari mu kabari ako kanya ari kurwana abantu baramamagaye ati ngwino urebe nanga kujyayo ndavuga barwana n'ubwo so nyuma nyine ndabyihorera ni natwe twambere twavuze ko batandukanye twaribuze icyo gihe biramubaza cyane Keza aramamagara yarakaye nyine ndamuganira kuri mwana nakareba ndabase okay ngaho nyerekanya ko mutaratandukanye kuko nk'ubu ntangaje nkuri itari yo kuri wowe nkabonera kubabaje ukahita umbwira ntago ariyo ndencisha make mu buzima uza ajya kuri kamera hasaba imbabazi uvuga ngo mbabarire natangaje ntago ariyo naribeshye none ayikoze hambabarire none se nyine kumubaza Big Mamba mubwire tukiri aho ngaho zira nkuru zawe urabizi ko ukuri atari kwiza si byane ukiri aho rero ukuri ntashyira hanze niko kwinjiye kuko nanjye hari igihe nanjye ndi umuntu nanjye ndi umuntu hari inkuru ndeba ndavuga nishyiramo kuri kundi byahita abo wenda bikugira ingaruka ugasanga baragufunze ugasanga akazi kabura kabuze abenshi buriya babizi ukuri kwabo oya kuri kwinshi ntago ari kwiza nyine utawumva za comment zose ese Big Ma tukiri aho ngaho reka nkubaze nka buriya ntago urakora ikiganiro ngo bagutuke cyangwa se ubone feedback wumve wabivamo reka bino bintu bivuyemo ngiye kwishakira kandi kazi cyangwa gushaka ibindi buriya ari brother twabanaga ndamushimira bigeze kuntuka kera nkitangira ndeka akazi nakoreraga n'undi muntu barantutse cyane nyine numva nanga umwuka kuri mama birambabaza cyane barabintutseho pe none ngeze mu rugo igihe cyo kujya ku kazi kigeze barambwira ese kutakaraba ndavuga we yanakubye wabaye iki ndavuga bantutse yarasetse araseka mbwa gusa yewe arambwira ati karabugende
so bijya bibaho cyane ugacika intege ari Wabagambaniye Azangonga ngatwara aho niba Azangonga ngazaba avuye ngo kuzana amabuye naramubwiye ahantu nkorera nahise murambwira ati ugera Kicukiro gutya na gutya uzansanga ku muryango magaze witungonga yarasetse Yaramwamagaye kuri telefone. Yego, ari nundi wamamagaye. Aranuka. Ndamaze niseruka kurya ryari. Arababara. Tina nawe misengira nga ikibazo urumva nka musaza wawe. Mukuru wawe yaguhaye motivation. Yarambwiye genda. Nyine arijya kubwira ati nkura muntu gukurikiranye wasanga internet ari gukoresha ariko kureba ari yagiye kusaba kumureba ahubwo anagace gatoya bise bizima ataranarebe n'ikiganiro cyose kuko ibiganiro dukora turanza tugaca twatuntu tw'imbere turimo hagati kugira ngo abantu kibakurure neza wenda nk'urugero ukahita uvuga ati wenda Melodie yari yambaye nabi nimugoroba yego turevuga cyane yari yambaye nabi mani byatari ya myenda ntabwo ari ari ibintu reba ukabona yambaye umupira yari yambaye abanzi bo mu Rwanda nuko kw'Imana na The Ben yari yambaye nabi ibintu byose The Ben none se tugeze na umuhanzi bose wo mu Rwanda babanze bicare turaza kubigeraho Kigali Boss Baby no kuba binjiye muri arena ni ikibazo bari abakobwa bari kujya gukora iki yego uzakugira ngo Bruce Melodie yambaye kuriya yajya kwa motion akaba bigenda bikubura bimwe by'abantu baba representa bari kugenda batanga ama awards bari bambaye amakanzu motion yabambitse kandi ari abagabo Bruce Melodie yambaye nkubwira abantu bambara kuriya bihangane ko ngiye gutanga urugero ariko usanga nk'umuntu w'i Musanze yegereje ibidayi byinshi akajya nko gutaha ubukwe akajya kugura jewe rero reka mbabwire pesi ndikumva nataka The Ben agira ama complete nawe ntazo burya ateye reba imyenda yajyanye mu bukwe reba ajya mu bukwe bwira imyenda yagiye yambaye ni nayo ya performinganye muri none oya nawe ni mugende muzi fashion data bano banago ba muri fashion industry mujye mureka ibyo bintu ndebera Rocky imyenda yari yambaye reka nyine man yagira umuntu wambara neza man yari yambaye neza ndibuka Rocky ari muri kuri finale ya Leg na aperi na Leg na aperi man yambaye imyenda ya complete myiza man ya complete nese The Ben ko afite amafaranga akaba ari n'umusirimu basi tameze nka Bruce Melodie wenda tuvuga ngo yaturutse ngo ikanombi reka nkwereke The Ben ashobora kuba afite umuntu umwambika utabyitaho cyangwa cyo ugasanga Pamela namwe sherifatiriye kandi Pamela waba yiyambariye neza tubwisanyisha ukuri ni mugoroba abantu bari bambaye nayo mu gitaramo ni The Ben na Bruce mukuru kw'Imana none se nk'urugero Bruce Melodie uramureba amaze kuzana inda ameze gutya nyine ameze nk'umuntu wagurisha ibirayi nk'imifuka 10 wimereye neza oye yanjye se ko narinde muri dressing ariko ngende fit bwo ariko akomana ariko reka ngubwiye Big Boss ibyo urumva nk'ibyo uri kuvuga twebwe hari ubwo twagira isoni tukavuga ati reka batatuvuga nabi niki ubona izihe ngaruka zigira ku nkuru mujya mukora bivugisha ukuri ariko ba nyirako bakagufata nkaho watangiye dutangira dukora cyane mu kagoroba ariko brand yacu na kagoroba k'abapapa twatangiye abantu batabyumva bose mwebwe abagabo nkamwe cyanyere ku mukobwa mukundana kandi atasika namurenzeho nanane bahurira umuntu ndamufite birangije hari uwampamagaye ansaba imbabazi ananyuriza n'amafaranga umbabarire nagufataga nabi nabonaga uri umwana mubi ariko nkurikije uburyo uvugamo nkurikije uburyo uteye ndagushimiye warakoze so rega ngo so ngo yaragushimiye ngo wakoze iki yuko we yatangiye abona yuko turabagome nyine turwanya abahanzi tutabakunda tutagira iki ariko nyine yageze ahantu abona yuko tutabeshya ariko uvuze ikintu sinzi nimba numva afite ibibazo byinshi urumva kare twavuga ngo si byiza kubwiza abantu
kandi ndumva mwebwe kuri kose mu mwagushize ntago ari kose nabikubwiye yavuze ngo ugukomeye arakureka arukuri nanjye ndi umuntu kandi noneho akenshi irankuru iyo ngiye kuyikora 80% mbanza nkandikira nyirayo yego sibyo twavugaga ngo baba babizi ndakwandikira nkakubwira brother man ibintu bimeze nabi cyo wanza kunsubiza ndabikora muri make ujya gukora inkuru yishyira hanze wamenyesheje yego ndakubwira mana ari inkuru nakubonyeho brother bimeze gutya na gutya ariko reka nani inkuru mbi nakoze okay ngo mumbwire inkuru mbi nakoze mbi cyane ni ngiye ntago bari mbi ahubwo ko bari kwagukuri gukomeye nk'abantu bamwe na bamwe sibyo reka nkwereke ndabizi inkuru wenda zateje ikibazo nakoze harimo inkuru ya Papa de Ben ndetse n'inkuru ya Yago man izo nkuru Yago ni wamushyize hanze ni izo nkuru nziza zazamuye ariko biriya bintu urabona ko byafekta abantu ariko buriya rero ari ikintu bigira bad effect ariko nkwereka ari ikintu kimwe abantu mutazi sibyo none se ari nka mushiki wawe ari nka mushiki wanjye cyangwa arimo umuntu wawe bayeho nabura binavuga bibwira abantu oya muri umuntu wawe atewe inda n'umuntu aramwihakanye wakora iki ese nk'uwo mukobwa niwe aba yaje kubikubwira muri make na Papa de Ben biragoye yego njye nari nturanye nabo nza kumenya ko ari we ari papa we nyine biranantungura cyane birantungura pe ndanabyanga ndavuga ntago ari we ariko bigeze aho nyine nza kumenya ko ari we ubasa kubisaba shatwe nyine tuba dufite amatsiko kubera ko urumva nkatwe ibiganiro dukora ntabwo twinjira cyane muri showbiz twumva tutanabishobora yego ariko nawe turabubaha rwose buriya tuba tubona mufite akazi gakomeye showbiz uzaniryohera showbiz wenda betse ko bitangiye kuzamo ibintu bibi ntazi showbiz ni ahandi uvuga umuntu mugahura mukaganira mugasangira mukarangizanya akabibona ko byari bibera nicyo gituma buriya bakubwira ko showbiz ni nziza no mu buyobozi bw'igihugu bifasha abaturage kwenjoyinga kuko umuturage nk'ubu urebye nimugoroba abantu bari kureba kesitu cyangwa se abantu bafite kanari bakareba kuri matress ni nk'aho ari igihugu hafi ya cyose usibye wenda bakunda umupira kuko nimugoroba byari match ya Man yari iri kuba harimo na Trace nge nabivangaga nyine nkajyayo kuko byose numvaga gushaka yego so ariko nimugoroba urebye abaturage barabishimye abaturage barabishimye natabiguma umva kumbwira aho basibyo none se ngiye rero nagize ikibazo cy'amatsiko ndi kureba Trace nanjye nayirebye ariko leta nayirebye yego shana nisohokanye nabonye iyi kandi uko yasohokanye nisohokanye nyine Anita nsigaye mukemanga big man muri no minsi base ngo wamakuru Anita nsigaye mukemanga muri no minsi mbere yarasohokaga kabiri muri iyi minsi none kwa gatandatu twaravuganye iri kumva nkumva mfite gahunda nyinshi muri uno mu masaha nimugoroba nyine mwarebye Trace igihe ntahari nari nisohokanye nizere ko byagenze neza byagenze neza uri kumva natandi kuvuga kuri bari abantu bagiye batanga ama awards uri kumva nk'umuntu uzi ibintu bya showbiz cyane uri kumva ubona baragiye bagendera kuki kugira ngo bahitemo nk'abantu wenda twite kuri bano mu Rwanda bagiye batanga ama awards ese biraje Melodie Melodie yahawe award na Sandrine Sandrine impamvu Kiss FM iri mu ba sponsor ba unarebye iriya event yose abaye musafu ya bose baraba Kiss FM kuko official yari Ancostin kuri red carpet hariho yitwa Ndicusuzo na Lucky wo kuri RBA impamvu RBA nayo ije umuntu uko nayo iri broadcaster official kuko urebye no mu bantu batanze ibihembo hajemo umuyobozi wa RBA birakwiriye so ahubwo ngiye ku ruhande rwanjye n'umuziki wo mu Rwanda turacyafite sinzi turacyarwana n'isi twavuye ku by'imyenda byo sinzi abantu bubambika se abantu babo sibyo umuziki wo mu Rwanda nka Aria Cool Kigali Boss Baby ijya gushyikiriza abantu igihembo cyangwa se gusoma abantu bari bufata igihembo nk'abaki ntajye byanshanze baragiye bagendera kuki
business nk'urugero urareba uriya mukobwa yitwa Naomi ni representing igihugu ni Miss Rwanda abandi bo ntabwo nabitaramo abandi bo hanze ariko nka Kigali Boss Baby reka mwese mbabaza ikibazo sibyo ufite abana mu rugo mukareba Tracy bakishima dore di bunch dore inde baba dore Davido dore Dema bagera kuri Kigali Boss Baby bagiye gutanga igihembo abana bakakubaza mama Kigali Boss Baby bakora iki ndaguhera gusubiza Kigali Boss Baby umwana wamusubiza gute kugeza ubu sinari nabemba ari bibi abana bagiye nabasubiza ngo nabasire kwene oya ngiye sku nabasubiza nabasubiza n'abakobwa beza bishize n'abamama beza bishize hamwe nagari beza no kureba ukuntu byabanje bikamucangana nyine nabashakira ikintu nawe wakibuza so no ugezeho urashimbogo wambaye agatimba nawe n'udutimba shaho nacitswe ariko nimugora no kuri abantu bambitse abantu bo mu Rwanda b'imyidagaduro bisubiraho kugira ngo ugende ko wagera wambaye urukanzu cyose ukajyana ka jeans keza ugashyiraho ishati ugatebeza cyangwa ukambara n'ikoti mwaretse se big man akajya bambika wajya ntabwo nayo bizi kwambara ariko nyine ari umwenda ureba nka Bruce Midoma utangaye ko jewe hari foto nabashije kubona nabo nyambaye umupira nibyo oya hari n'ubwa kabiri agiye gufata award yazanye uruntu rw'urushati telefone yagiye hari yambaye neza yewe ku ikibero kigaragara ni nabyiza bigiye oya ariko reka nkubwire ba Kigali Boss no kubivuga Babies unaza ngo yitwa Kigali Boss Babies bari bambaye neza ari akure yambaye neza ahubwo big bari rukate ari kwisurira ari okay wenda wa mugani wa Jade none wanyivuga ati menya arabonye ko nta bukwe ari kwambara agatimba yambaye agatimba cyangwa wabonye nk'umukobwa wo muri Haiti waje wambaye ubusa aho kugira ngo uzambaye Kigali yigusha aje gupafumira shamwe mu randije yesuwe none se urabivugaho iki ko urumva ibyo byose byabaye byadusigiye nibaza ko iri no kuba nubwo ubira baradusubira byadusigiye ihe shusho nk'abanyarwanda niki dukwiye gukora kugira ngo ari amakosa yose abaho yaba mu bitaramo byakorera hanze na hehe hose icyambere cy'abanzi bo mu Rwanda nta kubagira urareba Lem ugasanga ari kumwe n'abantu 8 batandatu ureba David ugasanga ari kumwe n'abantu 5 urareba nde aricanye na ba element n'abandi n'abantu bafite kuri 1:5 element ngombura igitekerezo okay ngombura element igitekerezo yagwa kimyambara ngo kimbwire none ariko yaramukoreye indirimbo ntacyo ko ndirimbo ntaribe none se kuki tutavuze ko David yambaye nabi David yagisaza yambaye n'agakabutura man biri complete ariko kabiri ukabona biri cool ako zira complete za David nazo nago zari nziza aho kugira ngo wambare nka Bruce Melodie rero wasa wambaye umubwira kiriya gishati niba yanakiguza akishukura oya none tutaravuze ese kuri kuvuga kuri noza gusa ngo na David ngo yarambaye ngo ibipantaro n'ibishati yari yambaye complete zisanzwe tugusa ikintu kimwe byiza biriya ya kugira ngo riga mana yanjye Bruce Melodie urabona nani mugoro ikindi nanengaho kuri we abantu bamuteguriye line up y'indirimbo mbi ina ndirimbo ntago ari mbi funga macho ariko remix yakoranye na Shaggy ikindi dushimire technology babashije gukora yo kufa Shaggy arahari menya ari muri Amerika ariko agaperforminga live biri gutambuka live nyine ari ahantu nawe hari background nziza kuryo nk'umuturage utabizi yakeka kari mu kindi cyumba cyangwa se yakeka ko ari hariya arahana mwahagaze so byari byiza ariko indirimbo ntago abantu bayizi abantu benshi babonaga ko barangariye Shaggy bari kureba screen ibyo arimo kwikoreshwa ari kubyina aho kugira ngo we bareba nde Bruce Melodie yagize performance mbi cyane ashamana big man na urumva hari ngo numvisha ibintu by'amatimu B none we team yawe ari team B yawe ari team B numva nta hamwe uhagaze burya rega nidukomeza kugira nidukomeza gufata ibi bintu bya team B na team B ntago nabikunze umuntu w'umunyamakuru uvuga ngo ari muri team B wese ugura umunyamakuru gute
nk'umufana wepfiriya uyejereje wenda tuvuge Nyagatare inka ze za kamwe yanyweye amata kujya muri Team B no kuri umunyamakuru barakuzi neza kuri umunyamakuru mugiye ngo ndiri muri Team B icyo gihe iyo unanye ni Team B big man ahubwo ngewe iyo uri muri team B imwe ya B indro ikandamiza of course ni wese rendo gukandamiza oya ndavuga nyene kuri za Team B ngo Team Bruce Melodie ngo Team Ben ya ese nayo matimu mwari muri kuvuga uko mwaherekare muyavuga aho yasimba se nkubwire umva noneho mwege mwaherekare muyavuga najya mbabaza ngene nagize muri kuvuga ati mu big man karekane Team B na Darizo Team B ni Ben ari ikintu zitumariye ntacyo namatiku no gushwana aho kugira ngo bagirane inama y'ukuntu bagomba kwambara neza ibitamo bigende neza ukuntu bagomba bari muri ibyo bari muri za Team none se nk'ubu nimugoroba man Bruce Melodie ni umuhanzi wanditse amateka bwa mbere w'umunyarwanda wabonye igihembo kivuye muri Trace se wa mbere nta wundi bari bwakibone ariko ubivuza abantu bahita ngo nagaze kuririmba ngo The Ben ni wagombaga The Ben se yararimo banze ngo yasabye stage barayimuha yaririmbye ariko ntabwo yari guhatana oya ni n'urugero sinibuka igitangazamakuru cyabyanditse cyo hanze kivuga ngo Bruce Melodie yanditse amateka yo kuba ari umuhanzi wa mbere w'umunyarwanda ubonye igihembo giturutse muri Trace ugakona ko nakantu kamwe yanose kuko ubu niwe muhanzi wa mbere 2023 niwe muhanzi nyine ukomeye u Rwanda rufite yakuyeho bari bose ubu ngubu nyine current 2023 Bruce Melodie ni wa mbere wenda 2024 n'ubundi numvishe ko n'amakuru neza ko Trace ari uburyo ishobora kuzajya ikomeza kubera mu Rwanda kubera nyine bya Rwanda by'abarezi byiza cyane yanahoze nkubaza ariko nibaza ko tutagisubije neza ngo ni bihe bintu nyine bitumariye niki tugomba kwigiraho bino bintu babazana mu Rwanda tugakoramo amakosa nkayo ngayo urumva sinzi ngo n'imyenda y'abandi yaribwe waya uramukobwa arabeshya bazura umukobwa abeshya none se umuntu aje muri jet privé ari kumwe na Diamond niba kireka niba ari mama wa Diamond cyangwa Diamond wayibye aze muri jet ari kumwe na mama we ari kumwe na mama wa Diamond n'abandi bantu bake akiva muri jet ahise agenda ajya muri hoteli Inyenyeri 5 none se ubwo telefone ako kabaga bakebye gute cyangwa bajya ngo batwike nka The Ben nyine nibyo nakubwiraga nti ibyo bintu niki biba bibise ikintu cya mbere bino bintu byiza byabaho ni nkuko nakishimira ngiye kubona nka Diamond The Ben akuranye korabona na Diamond cyangwa se na Rema cyangwa kuko barahari Kigali niko ko bataragenda ngubu bahise bari codinga twabona The Ben Davido wow yabari ibintu byiza namahirwe twaba tugize tukabona Bruce Melodie wenda akuranye na ndetse na nundi wese nyine ukomeye uri Kigali byaba ari byiza cyane kindi nyine turebe kugira kuri ni byiza ariko atari ku bintu bya Team B uya kuru nzima ikuba hafi kuko ntago ntana kubona Bruce Melodie arahamagawe amanukanye na coach Gael amanukanye na umuntu wa coach Gael nyine ni byiza ariko twita tubango dore manager dore nguri ya uri manager ariko tuvuge usubona hari ibigabo bende bifite uruhare bimuhagaze Rwanda nka cyamubi cyane kirahagaze ko nayo undi muja wambaye kabutura ibyo ntabyabaye se harafite nyine nkarema uza kureba ku ari n'amabonsa akiza yari ari kumwe n'abantu bari hejuru y'icumi n'amabonsa buri umwe afite ivarisi ari gukura ko karimo gutya kakoze mu mifuka so ni byiza ngewe ku ruhande rwanjye The Ben nagira vuba duhindirimbo amaze igihe adakora ya turebe yuko yagaruka mu kibuga uko amaze iminsi adakora adakora Bruce Melodie indirimbo funga macho nayibonye ishobora kuba ari indirimbo izaba hiti yego kuko Shaggy yaririmbye ahantu hanini cyane kandi burya ikintu cyica abanzi b'abanyarwanda bakorana n'abantu korabo cyambere cyo aho bakoranye nabo baba posting kuva bakorana indirimbo Shaggy imenya amaze kuyipostinga nk'esheshatu kuri IG and IG imenya ifite 1M ya followers so ni byiza cyane bashyiremo imbaraga dukomeza rero n'udu stories urumva hari ibintu byinshi cyane twaganiriyemo
tugiye muri showbiz kubera ko ari byo usanzwe urimo ntago twakujyana kure yabyo nakubabwiye ngo ugira ikintu baza Didi ako ntago bakimubajije njyewe ngira ikintu mubaza Didi akubajije rero wowe urabyibaza sumubaza iki mwese ndabibabaza twese uratubaza ase mwawe mba mugushumurira oya twese oya mwese ndababaza reka nguhereho atuherukana umbwira ko ufite abahungu 10 bose urimo gushaka umuhungu umwe mushobora gukunda sibyo sikabize aka kanya bimeze bite uracyafite 10 asagamo 4 asagamo 2 waramubonye bimeze bite asigayemo 3 bari kugenda bagabanya manishimwe wowe kugenda bankatira wewe wambwiye yuko shango gitegereje uri kumushaka urabikumbuye ndabikumbuye nanje na Big Mama mbese ndacyari kumushaka ariko umuhungu kano kanya dukurikiranye wawe uri ukavuga yaje ntabwo naje yaza nanamwiteretera ugeze kumbura ko ugiye gutereta umuhungu ntabwo kari imikino byari imikino okay basi umuhungu nyine udukurikiranye umeze ati kugira ngo ahita kwandikira kuri IG hajya witwa Anita Kiko why ase Big Mama cyo kumaza ibibazo byinshi sawa byose icyambere why Kiko ni ya company afite mu mishinga oya yayende delivery ngana witwa Kiko oya nagari shana ko nawe oya Kiko ni izina ry'indabo ni indabo za Kiko urabona ya ndabo akangaka hari utuntu tuba tw'umuhondo imbere harimo akantu k'umukara turabo rero no turabo twitwa Kiko tuba mu Buyapani na hano njya ntubona niryo rikaba ari n'indi zina mu wanjye yampaye ko kera hari agapusi twari dufite kitwaga Kiko kari gato kari keza cyane shaka rero na akazina nyine gafite sobanuro bwinshi okay umuhungu noneho umuhungu nkeka ko utari we wese wenda ngiye nshobora kuza kudating wahita nkatira akaba oya umuhungu rero ni turangiza ze nabonye ari myiza oya abantu batamuzi nyine bo gushushanya ariko ntushanye kwakunda uri gutera isoni Edi aseka neza umuntu useka neza abaseka ati no nyine aseka nka Edi nawe Big Mama bitesha undi mwana no oya rega rwose twebwe turi kumureba ariko nose bari kumureba so baramuzi umva bizabazindira muzaza mu kiganiro cyacu muze mu dustori murebe Edi abari inyuma ya kamera ni myiza ni umwana mwiza kandi akora urumva turi kumwe hano abaje gusapotinga yego nose ibyo bintu bihuriye ahubwo we nafate iya mbere okay muri make Edi aje wamwe urumva sindi ugiye kure ijya kurisha irakure ndakwegura rogenda umuhondo no kareshi Big Man rero dukomeza uri kumva ntago utubase tugufite twashize uri kuna tubajije ibibazo byinshi tugiye kukwishyura uri kumva wowe umukobwa mwiza nyine ukumva w'inzozi zawe kuri wowe abameze nka yego ukora ejo bundi arije bibaho wenda washaka umukobwa ukarwara washaka umugore ukarwara atari wa mukobwa uza agusanze mu buriri uryamye kiri muri sexual yashize sibyo Big Man ameze nk'abakobwa nk'abahungu baba bakunda ba diaspora oya no bakoze bafite amafaranga no bashaka bazajya bagenda bakarwara oya bashaka like nyine umukobwa ariko bitekereza nawe mu gitondo uri saa 3 uri ndaryamye saa 6 uri ndaryamye no umukobwa nyine wenda ashobora kuryama kuko yabuze akazi okay nkunda umukobwa noneho ufighting ufightinga bikanga akarwana nabyo ndamukunda akunda umukobwa wiyubaha sibyo kuba yiyubashye no kugenda nyine umukobwa mugendana akabona ko niyubashye atari umukobwa tuvuge ya nawe twicaye kuri tablet twagiye kudetingana najya kuri toilette gace ngasanga rundi umuhungu waje kukureba yego uri mwiza ubuciritse inzoga y'amakene usanga abantu benshi barwanira ubuciriritse no wa mukobwa umuhungu areba kumva aramutinye tu akavuga wow
nyine uri cool ariko byonyine twari twicaranye gutya ngiye kuri toilette ndaje nsanze baraba abahungu bose bavuga ati abakobwa ara ariko ibaze ko ninjoro nisohokanye ariko nkaba nabuze umuhungu n'umwe waza kicara ahantu nari oya nagize ikibazo nagize ngo ndibubi n'umukapo habuze n'umwe yicaye hariya wa crashinze ngavuye ngo rekanye kuvugisha reka nguhe urugero rworoshye hari hoteli Petit Mitsingi igura 3,000 uzasangamo abantu 4 ariko hariya Petit Mitsingi igura 5 urasanga bameze oya nagize ngo ndikibi wenda ndibanye umukobwa rero umuhungu wese atapfa guca amazi fresh wa mukobwa nyine umuhungu avuga wow meze fresh unasenga uko nanjye ndasenga ikindi se sibyo ngibyo se kumva ibyo ngibyo none urakomeza tubwira ikintu cyakubabaje ubuzima bwawe dusoreza kiragushimira aha cyanshimishije okay cyambabaje reka cyo ndira ikintu cyambabaje mama yitaba Imana yanarabaye cyane pe cyane ndanahinduka n'ubu ngubu buryo nahindutse mu bihe niko gimeze warahindutse kera nari umusazi cyane nari nyine nagiraga ahantu nk'abantu twiganye muri tronkome baranzi nyine turahura kambwe bitonda burya byarahindutse urumva byakugize ingaruka yego cyo kintu nicyo kintu cyambabaje cyane yego rero n'ikindi cyanshimishije ndavuga kera okay nsoza secondaire nabishimye cyane nakizere wari ufite oya ikintu cyanshimishije nabonye amanota menshi oya nabonye amanota menshi ku buryo n'abantu bose bo mu kigo bose bavuze ati ntabwo bibaho ugereranyije buriya nawe oya n'ubundi ntabwo nazaga inyuma y'abantu 10 yego ariko nabonye amanota menshi ndataha ndavuga njyewe wow biranshimisha cyane ikindi se ni iki cyangwa secondaire wabirenze sibyo nabonye amanota ntakekaga ko nari kubona tekereza ariko ahantu twagiye kuko twigaga mu bative ahantu twagiye gushima Imana nyine ari matrice akampobira akanterura akambwira yego uruhango urakorona arambwira yego ntabwo bibaho nisi niwe yabonye nyine abantu benshi byarabatunguye ko abantu matrice bacu n'abayobozi bacu bamwumva ko Imana itandukanye n'ibitakaza cyashimishije ubu ni ikihera icyo ngicyo kirabaye ko na fightinze ubwo twari kwita dusoreza cyagushimishije icyanshimishije mu kazi kanjye Imana yarafightinze cyakoze big man yarafightinze ejo ndi twabonye hari akantu noneho abasabu 1,000 bari cyane no kuzamuka baba 107 none se ni cyawe dusangize kuri ako kantu ho gato natangiye nyine shangiye ko umutwikamba shano no cyakoze big man jutwara twespire pe big man nawe niba ava kure narafightinze nabanje twabanje gukora cyane hambere barayiba mu twakoranaga barayiba njya gukorera abandi mugabo umwe arambwira ati ariko ufite kamera uje gukorera abandi kubera ntangira hazero ariko gufightinga nkaba ngeze ahantu humva nkaba ngeze ahandi byarashimishije ni ikintu ikiganiro cyacu n'undi ntabwo kirangirira ahangaha nakagaruka zageza n'ubundi dusangize ufite ibitekerezo urumva aho wavuye naho uri kugana wasangiza buri muntu wese yaba uri gutangira cyangwa se afite n'izindi business ari gukora ikintu kimwe namubwira agacika natwe twigwa ntugacike intege ntukarebe ikiganiro nakoze ngo uhone ngo narebye n'ibihumbi 10 wewe warebwe n'abantu 100 200 uvuge ngo ngo reba no igihe cyane ntabwo kirara nawe watangire ku bantu 100 yego no mwumfite ikiganiro kimaze nanze kubisiba bimaze imyaka 2 ifite abantu 130 none turemye umutima abantu baza kubireba bajya hasanga batangira nyobora hari nkuru nakoze y'umumama muri yo mumwibuka bacuruzaga miti ibisambo ngo biramutega bimwaka amafaranga akavidewo karasirikira yantu hose abahungu babiri umwe yaje no kuraswa ashatse kwirukana no kurwana ariko kurwana polisi kwiruka
iyo nkuru nubiru kandi iyo nkuru yari irenze ariko mbe ko ifite abantu 130 n'abangaye gusa message bayatambutse buriya icyo ugomba kugeraho natwe ntabwo tuzacika intege maze so kabashimire ndabona na sinzi impamvu konsezera byabananiye nishimye sinzi byabananiye niba bankunze niba rero ufite umugore n'abana bane bwo ubwo ni imvugo y'umwaka sore kamasaka bashimire kiganiro nakagaruka si bitu byawe gafite umugore n'abana bane muri kumwe se we ariko umuntu abizira inshuti yacu ntabwo tuba dushaka ko dusiga mu big man ariko ni abantu baje sindiro ngo ndi kubona nazi ngo mwanze ngo gutuma ni kwabaye seriye none big man wakoze sibyo nari mwakoze cyane byiza wakoze kuza rero n'ubu kiganiro akagaruka ni channel yacu nk'ibisanzwe bibuke gukora comment share subscribe kuri RCM Entertainment ukuri tunabashimira urukundo mukomeje kutwereka natwe turabakunda ciao ciao